Aha wahora ni iki? Abasore b'iki gihe rero basigaye birata ngo ubu rero urabona wabitereka. Niki hari akishyizeho karanereta ngo kazangurira imodoka, ngiye kubona umuntu ejo bundi karetesi kaje kubomora shana niyo karara. Hora ni iki ko abantu bose, abasore b'iki gihe bose basigaye bitwaza ngo bomo bomo bomo, kubomagura aribyo bashyize imbere? Rwose pe, ndabona gahunda ari iyo gukenyera igitenge nkakomeza nkuba isafuriya y'iwacu, n'ubundi byose byarangiye. Naho ubundi reka reka, inanga y'inkumi ntabwo zabuze na n'ikintu gihari nk'abakobwa. Ahubwo ako kantu. Iyi rero nkubwira, niyo mpamvu tugomba kubahagurukira, tugaza tubakubita inda duhita tubihakana cyangwa urabyumvise? Urabizi, kumugira bakavuga ngo mugiye kurira ngo bomba mu mushashi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Yewe rero nkamurokore ibyo ntabyo nzi da. Nanjye nicyo mba nkubwira. Kigo muri make tudatinze aho ngaho bambwiye iby'ikaritsiye yisi, ndagira ngo ushakire akantu k'akanyogwe cyangwa akanyomoro kamwe kaba karahiye kameze neza, kamwe nyine ujya muri make hakazamo ibintu bimeze nk'amaraso, k'agapome nyine umuntu ajya anyura akumva arishimye muri make. Awe n'ahangaha uduteja turahari n'utundi tubuntu aha hirya gato hano ku muhanda urasohoka tuba tuhahagaze tumeze nk'uturi mu kazi. Mva reka nkubwire, none ubu ngubu abasore ubuhungu tugiye kujya tububunuriza, tugiye kwibumbira muri koperative dukora Jesus. Tubahereza. Ubwo urabizi, wumva niyo mpamvu twapanze plan ko tuzajya duhagarara ku muhanda, tukajya tubumuduriza no ku majipo yacu twigira gutya. Byangombwa n'ipantaro tukayizamura. Iyo nibyo nkubwira, buriya nagenda tegura, ndavuga ati reka ndebe ahantu heza akazuba karasa, noneho nikagukubitaho niyo nzobe yawe ujye umurikira nyine. Nawe urabibona ntabwo mfite inzobe nyinshi, nibyo ndi kukubwira nyine. Aha hantu nakuzanye ni heza cyane rwose, sinzi niba wayishimiye. Ahora nahishimiye, ndabona ari heza cyane. Nyine nibyo mba nkubwira rwose, ubu ukwiye kumpobera gusa, guruka umpobere rwose. Nk'uya mpobera mpobera, ariko wowe ubu mpobera nabi nawe, umukunzi wawe yagusuka ni gute? Umugore yagutya, ujya umpobera nkucakiye gutya rwose. Ugomba no kurya akanyenga da, sinzi niba wabikunda akanyenga wakarya, mpobera neza ariko isoni ishimwe nagusohokanye rwose, ntukarya isoni, ntabwo biba ari sawa. Jya ubyishyiramo yuko njye nawe twasohotse ahantu, sibyo? Cyangwa nuko nta byo kurya uri bwabona. Ibintu byo guhoberana rero chéri ntabwo nabishobora, birangora. Si bikugora gutyo rwose, ariko ibyo tubyihorere, reka tubyihorere ngomeze nkutembereze hano hantu hari view nziza, ngo nugende mwereke n'ahandi hano hari view rwose. Bababonye ko izuba ryavuye, baza kwiyanika nk'ibishyimbo. Oya sha, reka tubibibe, reka tubabibe. Reka turo tuhungu tutubunurize. Reka tumva, reka tuba tubereke igikorwa. Bakonemilia uyu munsi ngiye kubukubita imitoma, ararara hejuru y'amategura. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Sister asa n'umusizi wanjye ari koza amasafuriya ya mama wawe. Ah rata bebe, bimeze bite? Njye uri kubwira bimeze bite? Bimeze bite? Urabona ikigenda. Nahuye n'urw'abagabo, wowe uzahura n'ibindi, ariko ikize ni Ariko nubwo dutangana aka kanya twaba tutumva. Oya turatambutse mu kakanya birahunganye, turacakiranye, twaherukanaga mu Ruhango. Bimeze bite be? Uko bimeze kose se ubundi mushinzwe iki muri byose? Ubundi muri kugenzwa n'iki hano? Tubafashe iki? Ariko ntabwo mwanditse nk'ibishyimbo, natwe twaba dufite gahunda yo kuza ku bantu. Akumiro ko wowe nta n'ipikipiki cya mbere ufite, nta rukweto ruzi muri iyi pantaro, ubusa na bogisi irimo turebe, wowe ntabwo wanyemeza ngo bikunde. Rwanda wenda bafite amahane, ubu urareshya nk'indeshyo, urareshya nk'imurikadi bakandagiriye munsi y'ubutaka. Wari ugize amahirwe, wari ubikuvugishije, ubona none watangiye gusebya abantu. Ufite iki? Nicyo ufite? Ubuse wowe uri kuvuga undeshyeshya icyo? Urabona tutareshya? Reba ariko. Pana hano ubwo bukote bwawe ngo ni ubutirano bumeze nk'ubw'abasaza. Ah, ugira amahirwe abona hati. Wowe se uhagaze mu muhanda rero, uraho urasanye, umeze nk'ikibwana cy'imbwa, ninde wakuvugisha? Umva, twebwe duteretwa n'abaparitse imodoka n'amabenzi hariya n'ibimoto byose. Aha twayobye pe, nta kintu harimo, nta n'imari yewe, habe nayo. Kandi reka ubwitumije kugira ngo nibwo bukobwa bube n'ahangaha bwonyine. Twikende. Ngege. Twikende. Mwagiye se? Twebwe ko twavuze ko tutazongera gutetwa n'indaya z'abagabo. Muguye mugwa. Mugende. Mukende. Muri nayo Tuzaba beshe si beshe si. Oya mwana, mwebwe muri bikurikiye mwabitegetse n'abakire. Wowe reba n'ubukote bubi n'akara kwagira ngo N'agasumba muri uko n'agasumba. Amaze niba musubiza. Mwagasanga muturisha icyo mwana. Ijipo wowe ahantu yavuye urahazi. Muzajya murya mwese. Ahubwo ako kantu. Siraje, urayizi. Gasa nk'inkoni iteka ku. Urasa n'ingurube y'amata. Nta kintu navuga. Kuri ku ngongo wowe ufite. Ariko se akagabo k'imbwa we, iyo wifashe ukajyana n'umwana mwiza wiga ku giti kiri aho ngaho, nta kintu cy'umugira, uba wibaza iki? Ngaho nutera ndakumenya. Aha kajya kuragira ihene, ajya kajya kuragira. Ahubwo ako kantu. Mwabuke hano. Aho ni mumbwire icyo mwari muri kumpora. Bose nakubwira. Ngo gafifi ngo nta biceri ufite n'umukoresha. Bivuga rwose, bivuge. Agaho gahuye n'umunyatsi nawe ubundi bwose. Umva nkubwire gato, utwo tuntu sinzi umuvu wadutembanye uza kututurunda dukubite, nushaka utumere rusoke wowe. Utu ngutu ndaje nkwereke icyo ngiye kudukora. Neza. Kuko banange rwose ntakubabarira. Ko mupfukamye mwebwe? Bose. Ni mu buryo bwo gusaba imbabazi. Zisabe mukambakamba mugenda hariya hirya. Sheri, ndaje gukunda. Ihute se wo mutiwe. Muzi indirimbo bita Akanyamaswa keza? Ndirimba, ndirimba cyane. Gira vuba vuba, ubundi ko mbona mwiza. Ema inka data, noneho izi niga zirapfuye. Nimunyanze, ntabwo ndi sister wawe. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga.